Rayon Sports yariri mu nama kuri Hilton Hotel ku munsi w'ejo ikintu cyitwa ibitekerezo byaje byisuka. Aba byaje byisuka rwose. Ubona ko bagiye bavuga bati kabisa ati nitwa Riri Den, Diri Den kabisa ati mu by'ukuri ekipi yacu irarangiye pe. Icyo gitekerezo cye ati kabisa nitwa Footboy. Atumeze mute ati kabisa ati iyo nama mutubwire ibyabereyemo turabakunda cyane kabisa ni ibiri hano igicumbi yarakoze cyane Footboy. Andi bajye batandukanye mugende mutanga ibitekerezo nyaboneka kugira ngo tubone ko turi kumwe namwe gatanu kuri gatanu cyangwa se muri kumwe natwe adugera turabona n'ibitekerezo byanyu n'inyunganizi birumvikana. Rero ku murongo wa telefone irafunguye, reka twakire abantu nka batatu hanyuma tuze dutangira n'ikiganiro cyacu muri rusange. YouTube channel, hello. Gukunda kabisa ntabwo biri gukunda nzi ikibazo gihari kabisa. Hello waza kabisa ngo nibiza kudukundira ko hanga kugibaza kutubwira kabisa ko telefone ziri gukunda nyuma tugenda tuganira kabisa tugenda turebera hamwe ibyo muri gutangaza ngo hiwani kabisa bameze neza nyuma tugenda tubahereza ikaze kabisa tukizera ko mwamaze gukora subscribe nitwa chazana amaze kubivuga rero nawe witwa nde muri comment ya bisika byo dugusuhuze neza tugenda tuvuga ati kabisa uwitwa runaka tugenda tumutera ya muzinyo tumutera peace anaherere kabisa tukizere ko ameze bon ati nitwa metode ati mujye munsuhuza wana. Ndabona neza cyane kabisa ndamubona Stanza artist kabisa ndamubona na Dine Mary Mutoni wose ndamubona Benita ndamubona Jonathan Gabe ndamubona Dogiteri kabisa comedian ndamubona Casper Tivitan ndamubona Coco de Jam ndamubona Philippito nawe agenda tezamo kabisa ndamubona Sugira Ale Bonheur ndamubona Jason Films kabisa ndamubona Ive Kwihangana ndamubona Ange Serge Mucho ndamubona Eric Boy kabisa ndamubona Augustino ndamubona Yusuf Entertainer ndamubona Angelo Benimana kabisa ndamubona Shema Comedian Christian ndamubona Vavon ndamubona Gihozo ndamubona Shafita Pa ndamubona kabisa witwa Eric Patosi mugisha meze neza ndabona Sam no si Samuel kabisa ngo sanzwe kina muri twaze ndetse no meze neza agenda mbwira ati kabisa ndahari meze neza ako mujye mu kicamo no kongereza kugira ngo tubyumve neza ndabona The Hill of Ava ndabona Breeze ndabona Muhire Jason ndabona Peacemaker kabisa ndabona Dani Isoko News TV ndabona Jean d'Amour Mani la Gaba ndabona Bobo Kerin ndabona Dudu ndabona Maurice Bizimana ndabona neza cyane kabisa witwa Alphonse Kamugisha ndabona witwa Danizo ndabona Delphine kabisa kuri Guduruchi TV ndabona Pascal Adukunda kabisa ndabona James Handa Hayo ndabona Eric Salpo ndabona Didier ndabona witwa Fizo Promoter ndabona Francis Mail Poet ndabona Cyrus Afrimax kabisa ndabona Arsene Kuzwe ndabona witwa Jose kabisa Muhanga ndabona DJ Naki official kabisa ndabona Confiance ndabona Juliet ndabona Isabane Rwene ndabona Emine ndabona ndabona Johnson kabisa ndabona Parole Pazo Umukapo kabisa kuri Fine FM ndakora neza cyane kabisa Aris ndakora neza cyane kabira Fisk kuri Radio 1 ndakora neza kabisa Emable Mfulaye Boni kabisa ndakora la Fiki kabisa ndakuwa na Nobo ndakuwa na Emabre ndakuwa na Eme ndakuwa na Shimito ndakuwa na Sadik ndakuwa na Amos ndakuwa na Madison ndakuwa na Mike Rijan kabisa ndakuwa na Claude Mula ndakuwa na Beninye ndakuwa na Adelfine ndakuwa na Transfer ndakuwa na Jenny Rose ndakuwa na Ange Christian ndakuwa na Jenny kabisa ndakuwa na Emmy kabisa ndakuwa na Fifi ndakuwa na Theophile ndakuwa na Rubibi ndakuwa na Pacific ndakuwa na Ingwe ndakuwa na Kevesh Matsio kabisa ndakuwa na Fifi Fox ndabandi bajye batandukanye birumvikana mwese kabisa ndagenda ambasuhuza ngabo rero abamaze kugera kuri YouTube channel yacu b'inkwakuzi nibo maje gusoma ngo nawe rero nibo wahageze ngo ntara gusoma nyaboneka itutera peace kabisa utere ikiganza hejuru kabisa cyari kidori uko twamwita gakira muri primaire utere ikidori ukamanika ubundi mwarimu akakubona ndamubona amahomi yahageze kabisa aha ni hatari kweli anatangiye guhita batera ibidori hejuru tajya kugenda batera ibidori hejuru kabisa. Ubwo rero ndaje mu kanya twihute cyane dutangira n'iyi ngingo y'inama yateranye ku munsi w'ejo kamaze ifate ku mazi hanyuma nze twinjire mu kiganiro tumeze neza.
Eka anongere mbifurize ibihe byiza nizere ko mumeze neza acane kabisa. Eka anizere ko abantu mwese muri muhuta enye wanje yo mu giwa Kigali mumeze neza. Ndumva aneza cyane kabisa ijwi riraturika rimeze neza aka gripe gasa naho kamaze egukira meze bon meze fresh kabisa gano nitwa Jason maze kubimenyera aneza acyane hanyuma tuje makuru ajya atandukanye ajyanye n'imikino kugira ngo tugende tuganire byinshi bigiye bitandukanye atugende atwungura n'ibitekerezo mu kino turamwe buryo amekipe yanyu kugeza ubu ahagaze n'uburyo ari kugenda yiyubaka yitegura umwaka utaha cyane ko ibisa naho bizakorwa muri uyu mwaka uretse ekipe APR Kiyovu Sport na AS Douala Kigali andi makipe yose asa naho akazi kayo karangiye nandi makipe azamanuka mu kicicio cya kabiri mbabonere nayo ategereje kugenda ayisobanura ubwo rero amakuru tuje kuganira na yahe tuje kuganira kuri ekipe ya Rayon Sport ni inama idasanzwe yateranye ku munsi w'ejo inama idasanzwe mbisubiremo inama idasanzwe nabivuga nk'inshuro eshatu kubera ko ni inama yabaye mu muhezo kandi huza abantu b'ingenzi muri iyi ekipe Wajo ngira ngo abantu benshi barabikurikiranye cyane tugenda tuhahereza update tubwira ati hari inama idasanzwe my friend inama y'ikipe ya Lyon Sport ikubera hariya kuri Hilltop Hotel ni inama yabaye ku isaha y'isamu 8:45 nibwo isa naho yatangiye ariko wenda iza gutangira official ku isaha y'isaha 9 zuzuye ariko ubundi ku isaha y'isamu 8:45 abantu batangiye kwinjira hariya mu nzu mbera byombi hariya kabisa kuri Hilltop Hotel Kuri kubaza ngo ni iki baganiriyemo imyanzuro yavuyemo ni iyihe inama yari igamije iki ubundi yajite abantu batayimenye byagenze bite byose nibyo tuje kugira ngo dusesengure neza turebere hamwe ibyo twa abagezaho nk'abarejo birumvikana ariko nanone tubwire ko ibyabereyemo byose kabisa tubifitanga aha abisa naho rwose harimo ibishimishije n'ibibabashe ariko byose turaza kugerageza kubinyura mu gihe twaza no gusangira igitekerezo birumvikana kuri 0788-22-98 kabisa hanyuma tukagenda tubakira neza haba ku murongo wa telefone birumvikana kabisa ndetse no mu buryo bw'ubutumwa turagenda atubakira aneza acane birumvikana kubera ko twebwe duhereza liberté aba customers cyangwa se abagenda abadukurikira ngo nabakiriya bacu birumvikana tukagenda atubahereza umwanya uhagije kugira ngo batange ibitekerezo n'inyunganizi muri kino kiganiro hanyuma ibintu birusheho kugenda aneza acane cyangwa se bibe demokrasi aho kuba bureaucracy cyangwa se aho kuba autocratic akantu ka birokratike n'akantu ka autocratique nkora abantu batakase abantu bamenyere kuba ngo demokrasi ngo tuzakanyuramo nako ni mu bishaka twihuse cyane kabisa ku munsi waje ku isaha y'isamu 8:45 ngo nabikubwiye ni inama ikomeye cyane kabisa yateraniye kuri Hilltop Hotel inama navuga ko irimo abayobozi bagiye batandukanye b'ikipe ya Rayon Sport kabisa ni inama itari yoroshye kuko ni inama yabaye mu muhezo abamenye ibyabereyemo bo ni mbarwa cyane kabisa uretse twebwe tuba turi imbere muri Rayon Sport birumvikana tuba twahatiye amata ku bucece tumeze neza tugenda dukurura utu update rero ku munsi waje nibwo perezida w'ikipe ya Rayon Sport Uwayezu Jean Fidèle retired niwe kabisa niwe wari uyihedinze cyangwa se niwe wari uyoboye iyi nama navuga ko ari inama yavugiwemo byinshi bikomeye cyane kabisa harimo ibyitwa icyitwa umwanzuro ewa harimo icyitwa imyanzuro muri iyi nama ewa ubwo rero wenda abantu kuri Facebook yacu hari topic twashyizeho ku munsi w'ejo abantu ntibayi hagaciro ubona ko batayikurikirana cyane ariko ngira ngo mu gitondo tukimara gutangaza ko ikipe ya Rayon Sport yari iri mu nama kuri Hilltop Hotel ku munsi w'ejo ikintu cyitwa ibitekerezo byaje byisuka rwose
Wanako bagiye bavuga bati kabisa ati nitwa Riri Den Diri Den kabisa ati mu byukuri equipe yacu irarangiye pe Icyo gitekerezo cye ati kabisa nitwa Footboy atumeze mute ati kabisa ati iyo nama mutubwire byabereyemo turabakunda cyane kabisa nibiri hano igicumbi rakoze cyane Footboy Andi bagiye batandukanye mugende mutanga ibitekerezo nyaboneka kugira ngo tubone ko turi kumwe namwe gatanu kuri gatanu cyangwa se muri kumwe natwe abyere turona n'ibitekerezo byanyu n'inyunganizi birumvikana rero ku murongo wa telefone irafunguye reka twakire abantu nka batatu hanyuma tuze dutangira n'ikiganiro cyacu muri design YouTube channel hello Uri gukunda kabisa ntabwo uri gukunda nzi ikibazo ogi hari kabisa hello Hola Waza kabisa ngero nibiza kudukundira ko hanga gubaze gutubwira kabisa ko telefone ziri gukunda nimo tugenda tuganira kabisa tugenda turebera hamwe ibyo muri gutangaza ngo ahiwanyu kabisa bameze neza nimo tugenda tubaherereza ikaza kabisa tukizera ko mwamaze gukora subscribe nitwa chaza namaze kubivuga rero nawe witwa nde muri comment ya bisika byo dusuhuze neza tugenda tuvuga ati kabisa uwitwa runaka tugenda tumutera yambu tugenda tumutera peace anaherere kabisa tukizere ko ameze bon ati nitwa methode ati mujye munsuhuza wana Ndawa nizi chane kabisa, ndamona Stanza artist kabisa, ndamona Nadine Mary Mutoni Wasa, ndamona Benita, ndamona Jonathan Igawe, ndamona Dogiteri kabisa comedian, ndamona Casper TV10, ndamona Koko de Jam, ndamona Philip Peter nawe agenda tizama kabisa, ndamona Sugira Ale Bonero, ndamona Jason Films kabisa, ndamona Ive Kwihangana, ndamona Ange Serge Mucho, ndamona Eric Boy kabisa, ndamona Augustino, ndamona Yusuf Entertainer, ndamona Angelo Benimana kabisa, ndamona Shema Comedian Christian, ndamona Vavana, ndamona Jihonzo, ndamona Shafita Pa, ndamona kabisa witwa Eric patwasi mugisha meze neza ndabona sam no si samwe kabisa ngo sanzwe kina muri twa dole sinomeze neza agenda mbwira ati kabisa ndahano bimeze neza ako mujye mukicya muri kongereza kugira ngo tubyumve neza ndabona the hero vava ndabona brazil ndabona muhire jason ndabona peacemaker kabisa ndabona dani isoko news tv ndabona jean d'amour mani la gaba ndabona bobo kerin ndabona dudu ndabona mohise bizimana ndabona neza cyane kabisa witwa alphonse kamugisha ndabona witwa danizo ndabona delphine kabisa kuri guduruchi tv ndabona pascal adukunda kabisa ndabona james handa hayo ndabona eric salpo ndabona Didiane ndabona witwa Fizo promoter ndabona Francis Mail poet ndabona Cyrus Afrimax kabisa ndabona Arsene Kuzwe ndabona witwa Jose kabisa muhanga ndabona DJ Naki official kabisa ndabona Confiance ndabona Juliet ndabona Isabane Rene ndabona Emingi kabisa ndabona Johnson kabisa ndabona Parole Pazo umukapo kabisa kuri Fine FM ndakora neza cyane kabisa Aris ndakora neza cyane kabira Fisk kuri Radio 1 ndakora neza kabisa Emable Mfulaye Boni kabisa ndakora na Fiki kabisa ndakona Nobo ndakona Emabre ndakona Eme ndakona Shimito ndakona Sadik ndakona Amos ndakona Madison ndakona Mike Rijan kabisa ndakona Claude Mula ndakona Beninye ndakona Adelphine ndakona Transfer ndakona Generose ndakona Ange Christian ndakona Jean kabisa ndakona Emmy kabisa ndakona Fifi ndakona Theophile ndakona Rubibi ndakona Pacific ndakona Ingwe ndakona Kevesh Matsuri kabisa ndakona Fifi Fox ndabandi bajya batandukanye birumvikana mwese kabisa ndagenda ambasuhuza gabonero abamaze kugera kuri YouTube channel yacu rimwakuzi nibo maje gusoma ngo nawe rero nibo wahageze ngo ndara gusoma nyaboneka itutera peace kabisa utere ikiganza hejuru kabisa utere ikidori kuko twamutaga cyane muri primaire utere ikidori ukamanika ubundi mwarimu akakubona ndamubona amahome yahageze kabisa aha ni hatari kweli anatangiye gutatera ibidori hejuru tajye kugira batera ibidori hejuru kabisa ubwo rero ndaje mukanya twihuta cyane dutangira ni ingingo y'inama inama yateranye ku munsi w'ejo kamaze ifate ku mazi hanyuma nze twinjire mu kiganiro tumeze neza Thank you.
Japan. Nizera kure ro. Oh ho ho ho. Nizera ko meze neza rukunanja no kugenda binja mu kanku uhanga bw'ibyuma kabisa bagenda badufasha. Ari ibintu bigenda binja mu kagaciye gakica kabisa ngo rukombe kimura. Eko ndabona bitangiye kugenda bikemuka meze neza. Abantu batangiye kumwe n'ijwi nabo meze neza kuri YouTube batubuze. Drone izere ko kabisa byamaze gukemuka cyangwa se mwamaze kubona ko byamaze kujya ku muranka. Hanyuma natwe reka twinjire neza muri iyi nama yateranye ku munsi weje kuri Hit Support. Inama ihuje abayobozi b'ikipe ya Rayon Sport na Medasanzwe. Inama navuga ko kabisa yari irimo ibitekerezo byinshi cyane kabisa biganisha ku hazaza ikipe ya Rayon Sport muri rusange. Bwo rero navuga ko ari inama ahanini yari irimo abayobozi b'inkingi za mwamba muri ikipe ya Rayon Sport. Inama yagizwe ni inteko rusange. Ariko ni inama urebye yarimo abantu bagera kuri 16 bonyine nibo bitabiriye iyi nama n'abayobozi mu fan club amwe nama attention n'abayobozi mu fan club amwe namwe bivuze ngo n'abayobozi mu fan club bahagarariye abandi kugira ngo byumve neza atagiruza kubyumva ukundi n'abayobozi mu fan club bahagarariye andi mafan club byumva neza abareyon murabyumva neza ibyo bintu murimo murabicengera mukumva birimo abayobozi ba mufani club hagarara andi mafani club ntabwo ari buri umuyobozi wa fani club wese ubwo rero iyo nama ahanini ku byari biri ku murongo w'ibyirwa ni ukurebera hamwe umusaruro evaluation birumvikana ekipe ya Lyon Sport y'umwaka w'imikino ese yagenze ite kwa kuvuga fera cyangwa se akavuga success ubwo rero birumvikana bashyizeho akadomo ka faila Rako ekipi ya Lyon Sport sana rwose abitagenze neza muri rusange cyangwa se ibintu bitakunze kuri ko nta bintu yakoze twavuga byatuma tuvuga ko ekipi ya Lyon Sport yabaye success muri uyu mwaka w'imikino nubwo utararangira ariko ubona ko nta kintu sigaje kuri Lyon Sport cyangwa se nta gishya tuzabona kizahinduka ku musaruro w'ekipi ya Lyon Sport hano mu gihugu cy'u Rwanda ubwo rero abantu bakavuga bati twarafeyinze cyangwa se ntago byagenze neza aha ubwo rero perezida w'ikipe ya Rayon Sport ikintu cya mbere yari yifuza ni ukuganiriza abareyo bakavuga bisanzuye icyo bifuza ari uko bifuza kubona ikipe ya Rayon Sport birumvikana ubwo rero ibitekerezo byaratanzwe abantu batanga ibitekerezo bitandukanye perezida ashimira cyane kabisa abantu bose kabisa bamweretse ko bamushyigikiye ku bijyanye na proje afite umwaka utaha yo kuzafasha ikipe ya Rayon Sport kwitwara neza ariko binyuze mu gutegura neza abihereye muri aka kanya ubwo rero Rayon Sport ngira ngo mu bihe byashize nibwo yagiye atangaza abakinnyi zakina izagura nako itangaza amafaranga izashora ibyo byose rero nibyo bari barimo bano nostora neza urebye bagira ngo barebere hamwe ese amafaranga azava isoko y'amafaranga izaturuka he ese abakunzi ba Rayon Sport bahitaye gutanga ayo mafaranga ese niba atatanga bizagenda bite abaterankunga bimeze bite byose rero birumvikana nibyo byaganiriweho ariko ibisubizo byavuyemo byari positive kubera ko byarangiye bemeje ko bagiye gukorana bose bafite bashyize hamwe cyangwa se bafatanye urunana kugira ngo abarebe ko umwaka utaha w'imikino wa ekipe ya Rayon Sport yazabihagaze neza cyangwa se yazaba iri ku rwego rushimishije abitandukanye n'urwego yagaragayeho muri uyu mwaka w'imikino rero nitwa Jazo ntekereza ko nta byinshi kuri iyi nama muntu yatangaza uretse kuvuga ko ikipe ya Rayon Sport yemeje ko igiye kugura ba rutahizamu batatu bisubiremo ubwo rero n'abakinnyi batatu ngo babiri n'abanyamahanga umwe akaba ari umwataka hano mu gihugu cy'u Rwanda abantu benshi bati ni Hakizimana muhagire tu ekipe ya Rayon Sport birumvikana yasifata umwanzuro w'uko igiye kugura abanyamahanga babiri n'umunyarwanda umwe akwikubitiro kabisa bakaba bagomba gushakisha abanyamahanga bataka babiri kugira ngo barebe ko bazabafasha umwaka utaha mu bijyanye n'ubusatirizi ndetse ngo bakajya no kongera amasezerano bamwe na bamwe birumvikana ariko ngo hari abakinnyi bakomeje kugenda bagaragaza disipuline itari nziza muri Rayon Sport turaza kubigarukaho wenda mu kiganiro gitaha akora k'amasaha yatujyanye gusa iyo nakubwira nuko inama yateraniye ku munsi yatangiye ku munsi uje kuri Hitro Hotel ari inama nziza kandi yari ifite icyo isobanuye muri ekipe Rayon Sport muri rusange ibitekerezo byawe ntabwo nabyirengagije ahubwo ni igihe kiba kitujyanye ubwo rero tuze gusubira amasaha ari imbere turebera hamwe ibiri kugenda bivugwa birumvikana atugenda atwanariza adusesengura neza cyane nitwo Jazo hanyuma Imana ikomeze ibarinde